Bwenge we, uri bwenge. Bwenge we, uri bwenge. Bwenge yari umusore ariko uzi ubwenge. Araba ari umukobwa uzaniye amafaranga se? Aha. Bwenge. Komera, komera, komera. Amakuru? Aha, uretse kugenda. Urabifise? Uretse ko utahangiye n'ideni. Sha, nari kugiyemo, ndabizi, ni ukuri ndabizi, nari kugiyemo. Noneho rero urabizi ko nyine nasize kubwiye ngo nuza nyine ukampa amafaranga nzagukorera akantu wishime. Yego. Yingo nyine. Sha, amafaranga we nyine ndayaguha, tusubize. Wayazanye? Nayazanye. Numva manze nkubwire. Wowe banza uyampe. Okay, manze nyaguhe. Hanyuma nkubwire akantu. Akira, nyaguhe. Erega uri umwana kuri bwenge koko, ndakwemera. Umva, uretse kugenda noneho nkubwire. Urumva? Ngaho mbwira. Ya. Urishimye? Cyane. Ubundi rero narakubwiye ngo turi inshuti. Urumva, nkubwire akantu ka mbere nagukoreye. Cyagiye bwa mbere si waje ntumubone. Sha, naramubuze ntahambabaye, ariko uyu munsi wo nizere ko ndamubona. Umuti wese sinkukoze. Bwa kabiri ntiwaje ntumubone. Sha, nabwo naramubuze ntahambabaye nyine, nawe Ubundi urabyumva. njyewe narebye, ndatekereza mu bwenge bwinshi kandi uyu munsi ushobora kugaruka. Sha, kabisa. Noneho watekereje neza. arambwira ngo hari ahantu agiye kugenda, nabwo ntiburetse kugenda nyine, ndamutinza, urumva, kugira ngo nyine nuze uhamusange. Si wumva se? Ikintu cya mbere nakoze, ukigera ku muryango gutya, urahita usanga ari hari. Arahari. Urumva, uretse noneho nkubwire, urumva ako ngako nyine, urumva wenda ayo mafaranga umpaye nta y'ibyo ngibyo, ariko noneho ubu ngubu umpaye ayandi nakwereka kandi gatendo nkukorera noneho. Rahira. Kadanje. Umva, amafaranga ndayafite, ndayaguha, keretse nimba icyo ushaka turi amafaranga. Noneho wowe, ubundi wowe icyo ushaka si ukuba nyine uwa mbere kuri Mihigo? Iyo ngo nshaka kuba uwa mbere, nkaba umugore we. Umva, naramupfuye bikaze. Mbese nyine bikarangira twibaniye no mu iyi Iyo nzu. ngo shasi byari byiza, twazajya nkunda inda. Noneho mva nkubwire rero, kugira ngo ube mu iyi nzu, ukumva ibyo bisaba ibindi bintu byinshi. Erega iyi nzu ni nziza, si ubibona se? Ankunze akangira Noneho umugore we, umva. uhita wongeraho ngo abayibamo bo ni beza gute none? Sha, umva, mwe murarenze cyane cyane, uzi ukuntu murenze. Mva rero ngiye nkubwire. Iyi, ndakumva. Iyi. Hanga njyewe kuzagufata nkahita nkugira umugore wo muri uru rugo, Iyi ngo. ni ibintu ntashobora. Enda. Njye ni ibintu nakora. Ubwenge, uri Njyewe- umuntu w'umugabo kabisa, uzavamo umugabo nubwo uri umwana. Bwa mbere wewe tubanza tugende nkwereke cya gikorwa Sha, nakoze. tugenda ahubwo. Uhita Tugende. ugenda. Uri Gusa ubu ntunamukumbuye? Sha, ndamukumbuye. Basi byibuze unamuhore. Ubundi njyewe umuntu ufite amafaranga nta kintu yambura na jewe. Umva, nanjye ntacyo uzambura, uzajya uncungira ko hari abandi bakobwa baba baje hano bakamusura. Ko gucungira abandi noneho? Ngo sha, uzancungira nuko. Icyo ni ikindi kiraka kijemo. Ngo. Kugucungira. Okay, nta kibazo, uzakora inshingano zose. Tuzakorana, narayibonye. Tuzakorana, mwana wawe uzi ubwenge. Mboa. Erega izina ni ryo muntu. Hanyuma rero nizo nakubwiraga, mukuru wanjye ari Sha, ayo ni ukuri ndabibona. Ariyo rwose. Muraho yemwe. Muraho. Yego. Nta kibazo. Aho. Yego. Amakuru? Sha, ni meza. Ubonye mugera aho ngaho. Sha, nari mbakumbuye. Murakoze cyane rwose. Namwe murakoze. None se ubu muricara hanze cyangwa muricara mu nzu? Oya, turicara mu nzu, nta Okay, kibazo. nta kibazo, ni karibu iwacu, nta kibuze. Sawa, murakoze. Muze, ni amahoro rwose. Bwenge yari umusore ariko uzi ubwenge. Akuzi ko bizagera igihe nkajya nkina dame y'ibiceri we, bano bakobwa no kujya bampa amafaranga ku buryo bizuzura hano. Ariko nako ndibutse aha bo aya mafaranga ayampaye kubera yuko asanze mukuru wanjye ari hano hanze. Bo, ngomba gushaka igikorwa ndamukorera ku buryo ari buhite abona yuko nyine koko bwenge ko nk'iyo amafaranga. Bo, ariko icyo gikorwa kambe nyipanga, nitekerezeho mukorera ikira. Nuko bimeze rero ku kazi ho, ibintu biragenda nta kibazo, urebye ibintu byose ni amahoro rwose. Sha, nta bibi, ndi kubona ibintu ari amahoro, nta kibazo. Nungutse inama. Kagende nkwereka aho kosha. Ha! Ako kagarita avuga ngo bwenge bijya koko ndi bwenge. Agice nyijane akanyisiga na kanse. Ni byiza rwose ahangaho nta kibazo. Byo karibu abashyitsi buri gihe uko duhora tuyibaha, cyangwa se usibye ko wenda kenshi mutatubona kubera akazi, naho karibu iyo ni iya buri gihe rwose. Shaka bisa murakoze kutwakira, gusa hano hantu sha ni heza iwawe, umuntu yahibera igihe cyose. Sha ni heza, harateguye, harasobanutse, nyine hakwiriye umusore nkawe pe, nukuri. Nawe urabibonye? Sha nabibonye, umva kuva nkikubona naragukunze, niwe ndahakunze mbega. Nazaga kukureba nyine ngasanga utari, ariko ubu ngubu rwose nahageze, umva harasobanutse pe. Niba ari gutyo bimeze rero, jya urambwiye ngo wara? Nyine inshuro nyinshi narahageraga ngasanga wagiye mu kazi, ariko ubu nagize tombora, ni n'amahirwe akomeye kuri njyewe ndakubonye. Gusa ngo pe ndakubonye. Inshuti busanzwe ntacyo twanyuma mu buzima, kudusura biremewe rwose, nta kibazo. Sha ni ukuri pe, muri abantu beza beza cyane. Ese ubibwiwe n'iki? Ni ikigaragarira buri wese, biragaragara imbere n'inyuma, ni ukuri pe. Ese Imana ishimwe ubwo namwe mudushimira, natwe turabyishimira. Ntawe utabashimira, ntawe utabashimira pe. Nta kibazo, ngo mwishimye muzanagaruke, kandi nta kibazo, ibishoboka byo. Yego abantu bagomba gufashanya, kuko nta n'impamvu yo kwirengagiza abantu witwaje abantu cyangwa icyo uri cyo. Ariko ni nabyo byari bikwiye, ni ukuri cyangwa abantu bose bameze nkaho isi yacu yazaba paradiso. Ntacyo twakima abantu gihari, kuko byose ni Imana ibitanga. Ubwenge yari umusore ariko ubwenge, ubwenge yari umwana ariko ubwenge, ubwenge we uri bwenge, ubwenge we uri bwenge, ubwenge yari umusore ariko ubwenge, ubwenge yari umwana. Sibundi uko mbona tutagerayo. Sha Abi turahageze nukuri. Nizere ko ari icyuma nyine. Uzi ne tuhageze. Gusa wifata urebe upere mu rugo. Nawe ndakwizeye urahita umukunderega. Nawe nkundera icyuma. Bumvikane naramukunze. Sawa ufite se? Oya wikirarira. Maze iminsi ndi kuza hano ndi kukubura, ariko buriya hari akantu nashakaga kukubwira kandi gakomeye. Ariko muzi Ibiki bwenge? Uriya mwari muzi yuko njye mfite impano yo gushushanya. Mfite impano yo gushushanya. Ariko bwenge buriya koko wabaye bwenge urangije ubaye ikabyo urarenza. Kandi ufite impano yo gushushanya. Njye mbabwira. Nibyo mwiga mu ishuri. Nshaka oya ni impano nyine ni ni impano njye Imana yanyihera. None umva mbabwira akantu nshaka gukora. Ubwenge yari.